Abantu bagiye kubana nk'abashakanye, benshi baba bifuza ko uko kubana kwazabaho iteka ryose. Mu minsi ya mbere, iyo abantu bagitangira kubana, n'igitekerezo cy'uko bashobora kuzatandukana kiba cyumvikana nk'igitutsi. Abanyamateka, iyo bakurikiye iki gitekerezo cy'uko abakurambere bacu babagaho buri wese yemerewe guhuza ibitsina n'abagore barenze umwe cyangwa se n'abagabo barenze umwe, banzura ko kubura ubudahemuka cyangwa se gucana inyuma biranga abashakanye bamwe na bamwe muri uyu muryango wacu ugezweho, ndetse no gutandukana kw'abashakanye bikunda kubaho muri uyu muryango wacu ugezweho, byose biterwa n'uko abantu bategetswe gushaka umugore umwe no gushaka umugabo umwe, kandi mu buryo kamere imibiri yabo itaramenyereye ibyo bintu. Bemeza ko imibiri yacu itazi ibyo bintu ibyo ari byo byo guhuza ibitsina n'umuntu umwe rukumbi ubuzima bwe bwose, bitewe n'uko yamaze imyaka 200,000 ibaho aho abantu bashakana barenze babiri, kuvuga umugabo n'umugore. Ariko ibi byo gushakana hagati y'abantu babiri, umugabo umwe agashakana n'umugore umwe, byo bimaze imyaka itarenze 10,000 gusa. Nanone iki ni igitekerezo gihakanwa n'abandi bashakashatsi batari na bake, bo bavuga ko imibiri yacu yubakiwe kubana n'umugore umwe no kubana n'umugabo umwe. Aba bavuga ko nubwo mu matsinda y'abahigi b'abagore n'abagabo hose hamwe buri wese yahuzaga ibitsina n'uwo ashatse igihe abishakiye, ariko buri wese yabaga afite umugore cyangwa se umugabo umwe muri abo benshi afuhira, kandi hagati yabo bakaba banazi abana babyaranye. Kuri bo, iyi niyo mpamvu uyu munsi mu bihugu byinshi bigezweho natwe turimo, umuntu ashaka umugore umwe cyangwa se umugabo umwe, bakabyarana abana, buri wese akaba azi umugabo we n'umugore we n'abana babo. Hari abahanga mu mibanire y'abantu bahita bibaza ikibazo kimwe: niba mu mubiri wacu dufitemo uturemangingo turemye ku buryo umugabo akozwe ngo azabane n'umugore umwe, umugore azabane n'umugabo umwe ubuzima bwose, kubera iki hakorwa iyi mihango yo guhindura iyi miterere kamere mu masezerano akwiye kubahirizwa n'amategeko akabizamo? Igisubizo kiri mu kuba nubwo abantu bakundanye baba bumva muri bo bibarimo ko bazabana iteka ryose, ariko nanone muri bo hari ikintu kibabwira ko ayo marangamutima biyumvamo ashobora kuzahinduka. Ntawabivuga mu ijwi riranguruye, ariko.